På eneste, så Kan jeg prøve? Aha ari kudufasha agenda sikana. Dukomeje, tugiye hahandi kuri Fløibanen, aho tugiye kuzamuka. Imijozi ya Norvège, imipira myiza cyane. Ngira ngo mu hantu ho gutembera heza ni hano uraza. Yes, turakomeje mu mujyi wa Bergen nk'uko mubireba. Ubwo rero murabona ko uyu munsi harasa neza. Ku bantu batari bazi umujyi wa Bergen, uku niko uyu munsi hameze. Niyemeje rero kubereka uko umujyi umeze. Urabona ko bari mu gihe cya summer, abantu bagenda basa neza. Yeah. Nimba ari ubwa mbere uje kuri Emmanuel Travel Show, kora subscribe, hanyuma dukomeze tugenda tuganira. Muri uyu mujyi rero ibintu uzahasanga ni nk'utu tugari, ariko uratwishyura, ubundi ukaza ugahita ushyiramo urufunguzo rwawe, ugatangira ugatwara. Ngira ngo muri uyu mujyi ikintu kiri special ubona ni aya mazu amaze igihe kirekire cyane nk'uko uyareba. Nk'urwo ruri imbere ni urusengero, urabona ko ni urusengero zagiye zubakwa kuva kera kandi zubatswe mu buryo bukomeye cyane, zimaze imyaka myinshi magana. Ni ukuvuga ngo ni umujyi w'amateka. Rero turakomeza turebe. Nk'uko mubibona, uyu mujyi ntabwo uzwiho kugira amataje maremare cyangwa ngo habe hari amazu nyine akanganye nk'uko muzi za New York cyangwa n'indi mijyi ifite amataje maremare. Hano barubatse amazu yaho akomeye cyane cyane, yubakishije amabuye nk'uko mubireba, cyangwa murareba n'imihanda yaho, amapavers ahari ni amabuye, ntabwo ari ay'amasima. Ni amazu yagiye yubakwa cyane n'amabuye mu gihe cya kera, amaze imyaka amagana n'amagana. Ubwo rero nk'uko mubireba nk'aha, nk'uru rusengero ni urusengero, murabireba, sinzi nimba ari urusengero ariko rwubatse mu buryo bw'urusengero. Rero ni urusengero rukomeye cyane, ariko icy'ingenzi hano ni ukubabwira ko uburyo bubakamo amazu cyangwa bahubatse ari uburyo bukomeye cyane. Ugiye kwitegereza hano hasi, amazu yose murabona ko atari maremare kandi akomeye. Rero ni umujyi bagiye bashyiraho plan. Ugiye kwitegereza hariya hose ni rwa rusengero naberekaga ahantu rugera, muri kubireba bose ni ba mukerarugendo baba bari kuwitegereza umujyi. Rero reka dukomeze, hanyuma nimba ari ubwa mbere uje kuri Emmanuel Travel Show, kora subscribe, kandi ntucikwe kutubaza ikintu icyo ari cyo cyose wumva yuko ukeneye kumenya kuri uyu mujyi. Ubwo rero tugiye gutembera, tubajyane ahantu hose hashoboka, mugende mwirebera uko uyu mujyi uteye. Turagenda dutembera, nanjye ndi n'amaguru, nta modoka uyu munsi ndi gutwara. Hanyuma nawe wihere ijisho. Ese ukurikije uko muri Amerika hameze, Suwede n'indi mijyi muzi cyane cyane, na Kigali, Uganda, mubona hano hantu hameze gute? Ugiye kwitegereza murabona hameze gute? Abantu baba batwara imodoka zabo bari mu mutuzo, nta kibazo. So reka rero tugende turebe, tureba hamwe. Nawe uratubwira uko ubibona. Hari ahantu rero ngiye kugenda mbatembereza, ndi bubatware aho bita kuri Fløibanen. Fløibanen ni ahantu hejuru ku musozi, aho turi buze kuba tureba view y'uyu mujyi yose, cyane cyane hariya hejuru, ako hari utuntu tujyayo tugenda tumeze nk'intuze dukoresha umuriro. Ndaza kutubereka nituhagera, ariko mu by'ukuri uko niko umujyi uyu munsi muri Bergen umeze. Abantu ni benshi, abantu bari kugenda bagira gute, binjoyinga. Rero ahangaha ni ba mukerarugendo, nk'uko bubireba, baba bagenda bagira gute, batembera. So twakomeje. Uyu munsi muri Bergen ni abantu benshi nk'uko mubireba, abantu ni benshi cyane, ariko kubera ko ubu amasaha ni amasaha y'ikigoroba, ntabwo baba ari benshi nk'uko tubitekereza. Hariya rero nk'uko mubireba, abantu baba bari ku mazi, abantu baba bari ku mazi binjoyinga, bagenda batembera. Hariya ni ku mazi, hariya hepfo, reka mpazuminga urebe hariya. Rero nk'uko mubona, turakomeje, tugiye hahandi kuri Fløibanen, aho tugiye kuzamuka hejuru, ubundi tuze kwitegereza view y'uyu mujyi wose nk'uko umeze. Izi bisi rero mureba zigiye zihagaze ahangaha ni za ba mukerarugendo, ziba zizazanye ba tourists, bamwe baza, izindi zije gutora abandi. Urabona ko abantu mu by'ukuri baba bicaye bari kugenda, baba binjoyinga, bari kurya, banywa. Yes, aho ushaka imijyozi ya Norvège, imipira myiza cyane, ngira ngo urareba uko imeze. Tugiye kuzamuka rero tujye hariya aho bita Fløibanen, ngira ngo murayireba iriya nzu iri ruguru, Fløibanen, aho turi buze kureba view y'uyu mujyi neza. Ntuve kuri iyi videwo rero kandi ntucikwe, tugende twirebera. Ntuve kuri iyi videwo kandi ntucikwe, ubundi tugende twirebera. Reka dukomeze, urabona ko tugiye kuhagera kuri Fløibanen. Aba bantu bose baba bava hejuru aho ku musozi bajya kureba view y'uyu mujyi uko imeze. Abana urabona ko bamwe, abantu baba bambaye neza cyane, baberewe. Uvuga ngo rero uku niko umujyi wa Norvège Bergen muri iyi minsi umeze. Za bisi nababwiraga murabona ko ziba ziza gutora abantu, izindi zisubirayo. Fløibanen rero nk'uko nababwiraga ni aho ngaho, mu hantu ho gutembera heza ni hano. Uraza ukinjira aha ngaha kuri Fløibanen.